ubu ngubu uko namugezeho ko namugezeho rwose n'ukuri nkibariza buretse mama komere cyane nibwira ukuntu Eric yakugeza aje kugutereta uko byagenze ne yaje mu rugo nyine yarandereta nyine biremera uvuga ati samu yaje nyine mu rugo kamuhari ego ya mama wengiye muri butu kandi nimereye nabi nigire muri butu nimereye na firate mbabari ubaye bonsoir ako karafu buko ko mbona ndo umuswa arivugishije kure nawe rugatukane hanjye komasavu ubu mfundisha fari muri aka kanya ndagiye se cyangwa uko ndi hano kwica undi wanjye cyagara fari mubyo bya asiko ku qu'est-ce que tu fais ndi gishe fete se burundi ndi gishe fete hano ngo gishe fete babare ne bagosubije ni kaje ka gifete te ni bya bitwa ngo ni bifenese ntumva baragutuka mu cyongereza bo uragubize sabi iki gihugu cyo rwanda ugiha amahoro sabi uyu mubyeyi waje Paul Kagame umuha umugisha nawe dukurada dufatiye runini cyane Amen. Ingabo z'igihugu gihe amahoro barinda umutekano neza. Ho Yesu we. Amen. Iki gihugu rero data gihe umugisha. Isi yose gihe umugisha. Dore inasi dore ngo yazwamo na koroyiro. Yazemo na korona na firati. Dore namara yamaze abantu. Dore abantu bari tera ishinge. Bavuga ngo ni za Federica bya bindi bitera. Reka data wa mwijuru data. Yesu bikureho mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Iyi ni Legacy TV twamenye amakuru y'umunsi giye twa turi mu karere ka Huye yuko Samusundi mwese mwamenye cyangwa se Eric yo kwicundi arwaye urwaye bukomeye hatameze neza ngafite inkora y'igikatu nimbwira igikatu umva igikatu yakomeje no kugira ubwo bagira ngo ni igituntu twaje mama we umubyara yatweretse ahantu ari guca imiti natwe niho tumusanze ngo turere tumuganirize uko ibintu bimeze Samusu Kamera cyane. Bimeze bite se ko turi byatsa ngo ari kwahira bimeze. Kandi mandaje muravunda. Uburwayi se bwaje gukomera. Kwahe bwarakomeye, ubu bidakomeje se ubuzima bubi. N'ubuzima bubi. N'ubuzima bubi. Ubuzima bubi se Samusu bwatewe n'iki mbere kugira buze byagenze gute? Yewe, cyanje ni. Cyanje ni birebire ababyeyi mwe sinabi bibabwe mwasanga ari byinshi. Eh. Eh, kwari kose dore ubu ngo Akomera kumirimo ari ari. Ni umuravunda ariko sinzi nimbare. Subundi. Akana hari no tuno numvise. Duce twose tudusoze turangize. Nda na urandu ye noneho. Ara yose urifuza ikintu no mota byara. Nibyo birahagije. Namunyu tanabe byose ndavanga ubone nkahirika. Agafate tugende tubwire no na madam wundi. Akata kwitaho ko abari wo tari kubikora. Ese kindi gice cy'amuso? Icyo ni ikindi. Ni ikindi. Ikindi cyaki ni kijyamo. Nari nakegetse ni ikindi kijyamo induke. Twereke icyo kindi turebe. Gusa ni zaturyara? Oya nago zabaje dore. Nago zabaje no kuva ngo ubu ngo. Usari minzukira? Eh dore ngize kibagirimo nyine ubu ngo. Nakubuki. Ubuki? Mwe muri kashenda nako zagira nuguruka. Eh ntabwo ubu ngubu. Eh toja mingwe toja. Cyakugira madam wawe. Ari ukwitaho agira ngo ni gutari ku murwayi nkawe koko utuma uremba kurushaho. Aba nawe aba yagerageje nako nabatagije ariko akatuza ku kibambasi. Taza kuhangirikira. Genda neza. Benguye ararararara dore nageze nakoze ibishoboka byote dore ibyo najahete reba ukuntu madamu kuri kwisekera umugabo adasheta nagaze yuko nyine atabitoze kandi uzi yuko hari igihe ninjoro ndarafureta ninjoro uzi yuko ubwo ngo hegara sheta araseka madamu kugira guseka ubu ni ndarafureta ninjoro uravuda ngute nuvuga ngo ndwaye ibicuro ati nindeke kutwegera genda ushiremo genda rero genda ushiremo hariya muri cyatabya ushiremo amazi imirone ebyiri ubundi mbanze ubyiri ufate na ya yindi na ya miriridi na bya bindi washijyaje ushiremo uvandanye ubundi ucanire dore hano ndumva meze
Dukane je bundi barake cyite dupfa nabe. Ejo bundi barambiye ati ngo nindeka kukudira. Nindeka kukwedera. Nago habindiye ejo bundi. None ndiye kubishata hefiri. Yarangiye ngo ndumva ngo sho ngo ndashute kubera iki? Kubera yuko nari nanjye kubyira. Ubwo ijoro byarangiye udakubisa kababa. Karaka. Akwinyese burumeze nabi wowe. Umva ni mikanda yinda yahoberanya n'umukondo. Akwinyese burumukibikora muri. Oya nta kubikora. Ubwo se wabikora wumva umeze nabi. Ubundi ni ukuvuga ngo umuntu buriya akwinyese burayumva hameze neza. Ndawaje mumase. Asomise gutufuta mugongo. I'm not going to be able to do it. Wamufirate ko naje ngasanga nyine yige muri kamera ndabarewe bibiye neza wamufirate rero nukuvuga ngo ngewe heko ubundi sinzi uko byamugendekeye ngiye naraje heko buriya nakuvuga yuko yenda imbaragiye kidari n'imbaragiye ku giseni n'imbaragiye cyudajadi sije byaracyande Jara chanda aho ngo nyina shanje nyine no murugo nyine ndakomanga mbona nta muntu uhari eh nkomanje ndebye mbonye ndavate se firate amakuru yabaye mbona nabo hari ndavuga ati ubu ngubu ubwo yenda yagiye kwicundi wabo kugeza na nobo nyine nta kintu se mu nzu yigeze atwara wasanze inzu ikimeze uko yisize acha kuba yagiye kubicundikisha kubicundikisha yende wabo yenda nk'ahantu simbizi afite business ziwe sinabye kubyitaho cyane amazi giye kigana cyagiye yagiye muri yagiye mu gutiri mu kwa kangahe 12 yagiye muri gashendare ugashyiza amezi 10 ibishimbo batangiye batarabihinga abwo giye kubihinga barimo kubihinga muri gashendare ugashyiza amezi 10 rekareka none se noheri neza bakucumwero Haje mukuru mukumbwa ngo hawo niyo yayo murangwa ngo mukwacu ngwashije amezi 10 se ubwo se mje fite imyaka ingahe Sino naye menye ko kere Navuze navuze 9 muri 44 Ngo yenda kaguze imyaka wa ufite wewe 44 nyine 44 kare uzi imyaka wa ufite Eh andebera muri 36 44 ni 5 sibyo ra 48 Nitano gutya. Reka reka. Nukuri da. Navuye muri 44 mfite imyaka 44. Aso mwaka wose muri gutungana n'imyaka ufite. Witangana se nako ukurikirana igihe navukiye. Ubwiye 44 nibyo wavukiye. Eh. 44 nibikubwira. Ah, cyereka mama wanjye bambaye kubiska bya kambyara niwe zitarike yamvukiyeho ariko njye yarabimbwiye. Kubiska byara kuko navuje muri 44. Eh. Navuje muri 44. Tubireke ubwo urambaza kandi imyaka nge navuke mama wanjye yarabimbwiye. Yarambwiye imyaka afite. Kuko njye no gufata n'iki ndandamuntu na mituberi byose ne barabimbwiye. He byose biri kuri karindande. Umuntu ukirebye gatavuga ati sha. Samusundi koko ni ikimanyira ntabaho. Aje ndi kibyarira ndetse ndi kibyarira ne kingagarafure. Reka reka. Nebe umuntu twicaye. Sasa wese mugera hote Samusundi noneho. Ubu ngubu. Uko namugezeho ko namugezeho rwose n'ukuri uramutse buretse mama komere cyane nibwira ukuntu Eric yakugeze aje kugutereta uko byagenze ne yaje mu rugo nyine yarandereta nyine biremera uvuga ati camu ati camu yaje nyine mu rugo kamuhari ego ya mama wengiye muri butu kari nimereye nabe nigira muri butu nimereye na firate mbabari winera wishya muri butu wishya muri butu nimereye nabe datuma yumva mu kagomba bari hagira nyine ukuntu byagenze yansanze mu rugo nyine twahuriye ahantu mu nzira arambwira ngo nimuhe akanimero kanjye ndangije ndakamuha kajya amamagara rero nyine akambwira ngo tubonane ngo nyine tubona nyine yarantereta ndamukunda nanjye arankunda ubwo nyine
bigenda uko twibanira mu rugo. Ubure mwabonanye mu rugo ariko gutereta. Eh yangura utuntu twishye cyane. Na bikwi. Yangure na biski. Na bikwi narayiguje bikwi. Neza neza. Na bikwi narayiguje 50 bimeko nayiguje. Yako nkubwa ngo tuzana sikwejgorana. Bikwi narayiguje na bombo. No, yaraje cyangwa natobye. Nari naguje ya no ya fupa bipe yijana. Agira ngo nishye turayifida. Tamuje manire. Agira ngo nikasupray. Agira ngo nishye turayifiya indi bate aba pasite ndi abantu basikwejgorana bagomba gutanga. Nabarandire sinye ndemera tu. Cyagenze tuzo amaze kwemera mwese mujye. Yaje uwanya arabivuga cyangwa yaraguteruye. Na yaranteru yaranjyana nako. Buke bwawe nibwo yagiye kubivuga nyuma nyine yabanje kugenza mu rugo. Eh. Eh nuko byagenze. Mbwira Erika ashobora kabyize. Eh Erika yabishoboye byose nta kibazo. Eh ushobora kuvuganyiza. Muganga ambwiye ngo na senior tugwaye nyine na urabyumva nyine. Ese ni nyese buru. Eh. Marama tu kumatereje ifi nyine. Ewana. Eh. Urakubita imanza. Byasate byasate. Ajya kugita imanza za stade amahoro. Kuri shitada mahoro nyine. Ina Miranda. Umunsi wa Miranda na Erike nibe byishimo wagize. Ni nk'umuhumuro na bunyando mubwire gucyo. Umuhumuro na bunyando no kuvuga ati ni nko kwibira muri paradiso nyine. Eh, Erike avuga nibyo? Erike avuga n'ukuri. Okay. Nibe byishimo wagize. Erike ni umustari, tujyemeranya bose ibyo. Byo kuba umustari nk'ungu yaremye akaba ati aje gutereta umubera umugore. Yankoreye ibintu byinshi cyane biranshimisha. Ine brand habuze ngari kumbesha nk'abastari bose tujya tubona babeshwa kubuga. Ya nagabeshye. Byavuga nuko. Akari uzi kureba. Ngeze ndishundika. Rekerekereka. Yesi njya nishundika. Eh? Eh muntu avutse muri 44 nuko bimbwiye. Reba kana wazanye ko muri 98 sha. Ubwo urumva n'imyaka ingahe? Ubusha nk'imyaka kamwe. Aya cheka duhagaze ukareba, duhagaze. Hagara turebe umuntu rusumba undi. Rapo turangana. Burangana. Kamba mukubita kabizana none wakageze. Baba we. Gashireho gashiro. Nuko twigeye. Ari cyundi yo. Nuko. Eri. Ngo dusoze. Ngo dusoze. Eh dusoze. Mwicare. Eh. Murabibona. Eri kazanye umugore mushya ni ferite. Na bameze ne ferate. Eh feri banje. Ferate. Eh. So ikiganiro mwakibonye akeneye ubufasha ukameze si byiza arabakeneye mwese ariko ngiye njye gusoza ikiganiro ngira kandi bita inyura bwenge na ga challenge nkoze bazo bitatu gusa aho ni ngeta nimanukira ngeta nsoza ndahera kuri madam wawe madam urira uri tayari ngo nkubaze na kibazo Erika afite imyaka ingahe Erika afite imyaka 28 arambyaye se wowe Harambyaye kujya ngo menye imyaka koko nagushatse wowe wowe umbyawe ari bisabwa nige umpuka umpuka aho Icya kabiri Amazina yombi ya Erika na yaye Erika ryo yene ni ryonze Reka da Ndiyeza nkubira irindi Ndumva irindi nararyibagiye yararimwe ko nararyibagiye Nako kuvuga mwisha kuko sinazakura kandi ndacyakura nge nge nako na muntu wivuga no mwizina Okay ucyaka icyanyuma y'icyaha gatatu kabiri kubye gatatu ni kangahe? Hmm? Kabiri nkubye gatatu. Ni kangahe? Ni 50. Eh eh. Ari ye 50. 48. 48. Bundi gutiga biragatsinda. 48. Eh. Erika nkujyeho. Icyambere. Igihugu cy'u Rwanda kigizwe n'uturere tungahe. Cyo cy'u Rwanda kigirwa naho navutse. Urumva urumva tareho navutse nyine. Eh. Icya kabiri rimwe nteranyijeho gatanu ni kangahe mva cyakirishe kwa gatandatu ubundi n'abana bo ku gasozi atanago 32 waganira dashobora guseka gahita apfa icyanyuma bajya kubiriza Eric madamu wawe amazina yombi ye nayaye Mama mama numva bamamagara mama Keri mama Gariza eh ariko sinamenye izina giwe siko numva ajya ku nibyo mama Kariza okay yabana narakwicira legacy tv ndakeka mwishimye nyasetse ubundi Eric ni best comedian
ntumubwire bakanye umunyana cyangwa iki ariko mbere yuko nsoza ariko nambwira akantu ngiye gusoza ariko ngiye atakambwiye namenya ko ntari pionika ari ugiye kunsubiramo ngo tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien. Ferite imani gwo mugice kwicunde nyine wo kwicunde kwicunde hani kwicunde hano uyu ni icunde yeba cyego se feregitasi ari rovio ariko ko niko nabyumvise hano mbavanga ari rovio cyane bigire ferite wawe ari rovio akubwa ngo aragucunda cyane aragucunda cyane uvuga atari uvuga ngo ari rovio tu aragucunda cyane uvuga fere ari cundiro ya ari cundiro Ya jobless man. Amanyira maribondi. Eh baba we. Budi bugubu. Umuse twashwezwe ranye nawe koko. Shaba goto narite. Sa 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 lik. Ya man. Jore ka tunashenga imana yatunye. Wayisenga. Mana eja kena shodoma na ngomoro. Aka kanya turagushimye wanza ni yabashiti muri uki gicundi cyanje. Nyaguhora kunguma ndakwinginze kugira ngo aho bavuye ni wowe wabavanye wabagiye imbere bakugenda inyuma amen ubagenda imbere baraza bavuga baje ngo baje kure bashamu basanze ubuzima nari ndimo ari buteye ubwoba ariko data wamwigira kakanda kwinginze kugira ngo ukore ibishoboka ukora mu bana babantu muri amerika mu jambite mu bufarata data wera we sije uko nabivuga byaba ari byinshi cyane ariko kakanda kwinginze kugira ngo ukore ibi uhindura amateka bombaraga zawe yesu mu bwoko bwawe ukore nuko abikore abanyisiraheli urakoze data sabe iki gihugu cyo rwandu gihamahoro sabe uyu mubyeyi waje Paul Kagame umuho umugisha nawe dukura dufatiye runini cyane amen ingabo z'igihugu gihamahoro barinde umutekano neza ho Yesu we
Amen. Iki gihugu rero data gihumugije. Isi yose yihumugije. Dore inasitara ngo yazwamo inakoroyiro. Yazemo nakorana na Firati. Dore namara yamaze abantu. Dore abantu bari iterishinge. Bavuga ngo ni za Federica bya bindi bitera reka data wa mwijuru data. Yesu bikureho mu izina rya Yesu. Amen. Oh, ayiwe ho. Gitaru akoze. Kakanya rero duhagaze. Turahagaze dugushima. Aba bakozi n'ukuri data. Ejo bazagaruka duha tuzavuga no duhamiza. Ziracya tuvuga ibyo wadukore tuvuga yuko iyo koronia koronira afiratizavanwaho kandi wamaze kuyineye amen.